Dr Frank Habineza, hari ikintu cyavuze mu minsi ishize ku bijyanye n'ishyaka DGPR, ishyaka Green Party, ko ngo ryashinze igitangazamakuru, ndetse bamwe bakaba bafite ukuntu bagiye bakivuga, hari abagishima, hari abakinenga, hari kugira ngo mwitirirwe igitangazamakuru Rwanda Tribune. Byagenze bite? Byaturutse he? Kuki rimwe bahisemo? Ese ubundi ntaho muhure nacyo koko? Icyambere ibyo bintu byatangiye kuvugwa mu mwaka ushize bari mu kwezi kwa karindwi, ari ubwo ikinyamakuru mwaka ushize 20 cyangwa 2019 ubwo ni 20. Cyatangiye kuvuga muri corona, ndumva cyatangiye kuvuga no kwandikwamo. Nibwo cyanditse inkuru zimwe zivuga ku banyapolitiki bamwe, noneho abantu batazishimiye bavuga ko babonye batakipakira ko ari icyacu. Ariko harimo umunyamakuru umwe wandikaga izo nkuru, kandi ari umugwanashyaka wacu, ariko yari n'umunyeshuri yiga i Rubavu i Gisenyi. Nuko sinzi aho yahuriye nabo n'icyo kinyamakuru, yandika mu udufaranga nyine kugira ngo abeho nk'umunyeshuri. Nuko tuje kubimenya, twaje kumuhana, ndetse tunamubwira ko ahitamo niba akoma mu ishaka cyangwa se aguma mu kinyamakuru, aza no kubivamo y'icyo kinyamakuru. Nibwo byavuze bwa mbere, ariko bimaze kuvugwa twase dukora itangazo, declaration y'ishaka, turabyamagana, twamagana ko ntawe duhuriye n'icyo kinyamakuru, yuko ntawe duhuriye n'icyo kinyamakuru, ndetse ntituzi na ba nyiracyo, ndetse kuba harimo abagwanashyaka bacyandikagamo ni nk'uko n'ubundi haba abagwanashyaka abandi bashobora kuba bandika no muri New Times n'ahandi hose no ku Gihe. Ni ibisanzwe nyine baba hari. Gusa icyo twafashe kube nk'umurongo w'ishaka nuko nta muyobozi w'ishaka, mu bayobozi bakuru b'ishaka ugomba kuba ari umunyamakuru. Umurongo w'ishaka twafashe, kandi ndumva n'itegeko rya leta niko rivuga yuko abanyamakuru batagomba kuba mu bayobozi b'ishaka. Nuko nyambona bamwe mu bayobozi bakuru b'ibinyamakuru bizwi mu gihugu bajya babariza mu mashaka runaka, kandi bakajya no mu manama yabo makuru, bijya bintangaza ko babisha itegeko nkana. Ariko twebwe twagerageje ko ibyo bintu bitabaho. Ibyo mvuga ngira ngo mujya mubona muri za RBA, ntanze nk'urugero dubona abayobozi bazo bajya mu nama z'amashaka bakanicara bambara n'imipira kandi bibujije n'itegeko y'itangazamakuru. So twebwe iyo twarabifashe mu murongo, twarambiye umunyamakuru ko agomba kuba mu cyo kinyamakuru cyangwa ave mu ishaka, ahitamo kukivamo. So turabikutangaza, ntaho duhuriye nacyo Rwanda Tribune, n'ibindi binyamakuru byose tubisoma, nta tuzi na ba nyiracyo. Ndetse uretse n'icyo kinyamakuru, nta n'ikinyamakuru kindi dufite. Twandika ibinyamakuru byose, ari ibya leta, ari ibyigenga, byose dukorana nabyo. Ari RBA tukorana nayo neza, ari New Times nabo turakorana, ari na Igihe turakorana, ari Bwiza, ari Reme, ari yewe n'iby'Iburayi bijya bidutelefona nayo tuyabiha ibiganiro. Ntabwo twebwe tujya tufite ironda cyangwa amacakubiri mu binyamakuru. Cyangwa nuko twatuzi ko umunyamakuru ari umunyamakuru w'umwuga. So nongeye mbisubiramo yuko Rwanda Tribune nawe duhuriye nayo, ariko niba harimo n'umugwanashyaka wundi wishemo tutazi abe yahiniye amazina, nayo turamusaba ko niba tugiye gukora iperereza, twongeye turebe niba hari undi muntu wihishemo urwacu, ntabwo tubizi kuko abo twari tuzi bavuyemo. Muri make ikintu kibanze gishobora kuba cyaratumye abantu babibeshaho ko mu kiyoboye cyangwa ari cy'ishyaka, nuko hari umurwanashyaka wandikagamo kandi azwi mu buyobozi bw'inzego. Uwo murwanashyaka wandikagamo sindi buvugize rajya, ariko ngira ngo muramuzi, yavuyemo mu cyo kinyamakuru yitwaga Venzi, namba cyandikamo. Mwamuhitishijemo cyangwa niwe witiyemo? Bamwe urahitamo komeza mu kinyamakuru cyangwa komeza mu ishaka. Ahitamo gukomeza mu ishaka cyangwa kwakivamo. Kuri ibyo twari tuzi ko byarangiye, ahubwo ngiye natangaje cyo bundi kubona hari abantu barimo kubigarura ko byari byararangiye umwaka ushize. Ubwo nk'umugwanashyaka wese, ishaka ryakira Rwanda bose, ari abavoka, ari abaganga, ari abanyamakuru, ari abaki bose bashobora kuba members. Ariko ushaka kuba mu nzego z'ubuyobozi bw'ishaka ntabwo waba umunyamakuru, uko icyo gihe ushobora gutanga inkuru zibogamye. Niyo mpamvu itegeko ribiteganya gutyo. Ntabwo twari itegeko rya leta rya ruva rigenga abanyamakuru niko ryanditse. Murakoze Dr Frank.